Gutoza jyawe, mbabarira, ntabyo ushaka, ndagumana isifurire, ifata ibyawe. Jyewe ubu cameraman ntabwo ndimo nirecordinga. Igipusi bimeze bite? Papa wanjye nakwitabye ari ngo Ese muri se hari inama? Ntabwo ngiye hariya. Umva mwana we, mugura n'amagare hano, ababyeyi bicare munsi ahari agaciro. Aya ntabwo tubajyana i Kigali, ahubwo museke neza. Urabona ibintu se atari byiza. Ubashyira amagodiyo, dore ikipe zijyemo. Yo. Shanta, ngawe mugire kuraje, mujyemo rero. Bazibaye bidakunda ya mushake smart rero. Ubwo urumva ko mukizitiba n'injyama, kuki bitari gukunda ngo gushyiraho umuziki? Iyi telefone rero irimo irakora. Bajya muri match n'abahungu biteguye. Abana muze mwicare hano, abana bavuye mu kibuga baze bose bicare biri muze. Next time. Korode, muzemo hano. We muze hano. We Garidi. Mwese muze hano. Korode. Ngwino. Muze, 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 muze. Bose nk'abegerana. Kasiyani, itanga igogo. Mwakugiye hino ko murimo mwigira. Mwakwegeranyira, mwegera. Muze hano, coordinator. Mwigira hino twegerane. Ariko ntimubarushye cyane, mubimura, mugerageze mworohere. Hano mu kibuga niko duhora tuba twimuka, ariko turagerageza. Mbanje kubashimira mbere na mbere kuba mwaje, ni iby'icyubahiro kuba tubafite hano pe. Turabashimiye cyane ubwitange, umwanya mwigomwe mukaba mwaduhaye n'umwanya. Nongera kubashimira na mama Boneri wabandikiye agafata umu, ariko twagerageje kwihuta kugira ngo nibura mujye muva hari icyo bambaye gisa neza. Dore twatangiye twese tutagira burya bino muba mubibona baba bameze, biratugora. Yewe mbikora njyenyine n'aba bana n'abandi babyeyi bakeya bakabashimira, ariko nyine Imana. Mujye ku kazuba mwana, mbarebe neza. Ngorora siko none tuzatubirebera kwa koca mbere ni akavideo. Gusa nuko koca ari kuvuga, tuvuga ati ngera Reka tubanze tubanze abantu bazi gukina umupira baradutera n'ukuri. Dore mwagiye va, mwagiye mwana vuba. Umuntu wambaye bodaboda mu kibuga zivanemo. Harabura ikigongo, mujye mu kibuga. Kuri 10, kuri 10. Harabura umwe. Mama, ngwino. Ukuremo bodaboda wanyu. 11. Hey! Naramuherekeje burira imodoka mpari yarambonye bwa mbere, uretse kuba umwana yari yamuhaye nimero zanjye gusa akamvugisha. Nibwo yarambonye bwa mbere ndetse ntabwo nari nzi kugendera mu muhanda. Ariko njye ndishimye kuba nkubonye uri umubyeyi uje kugira ngo umbaze aho abana bagiye, ubone n'uko abana bagiye. Noneho uyu ndamwegera ndamubaza, none se abana bari buryo? Ati mama Boni ibyo bindekere ni ibyanjye. Uku nyine yivuge. Ni ngwiki ndamamagara umwana amubwira ati amafaranga 1000 nubona hari ukuntu bihindutse uze kuza kugira uko wigenza n'abandi bana, nubona hari icyo abahaye nabwo ugira uko wirwanaho n'abandi bana, ariko ntiwange uruhande nta kintu. Baragiye bageze yaramamagara aravuga niyo umuntu umpamagara akangura urugendo bakoze. Nanone araza arambwira ati twaje umunsi ugeze. Yo. Gatoya ndashaka igitego. Sawa shatari. Nubwo amajimbiri bayakuye ndumva yoroheweho gake. Ndimo nigenda kigiye. Sisi manika mukubita giye. Bangu itegeko dore ma. Ibu. Koro. Zamuka wa machari wawe ihute. Ihute wa machari wawe. Sawa. Shatari, rekura baro. Gatoya wowe, rekura baro. Sawa wowe. Gatoya mwizamu wowe. Ave ko ngwamagara nufata. Ntabwo ugeze uramagara. Niba ari uzi oya ntabwo ngeze mbere. Ariko nagora gupfuna ubusa ko ntabwo amugaje ngo kuyifata. Ujya kwaka imipira mwana. Shatari hute. Ukay. Yabyihorera. Wowe ujya ukoresha iki uburyo wakora ari abantu bose. Ese arafata video cyangwa aragiye? Ni video. Ni video ntabwo ari gufata. Kure cya Jonathan cya Kayiranga. Nese ko bagiye kure noze. Bariya. Abana. Biba ngombwa ngo basange hariya bari. Nese ko yabikubwiye. Coach nabari abari gusifura reka tubagire. Yego bashyiremo. Ahubwo ndi gufata ababyeyi bari kumufata tuzimara. Reka ngenze kumufata. Ejya. Kwino batanseka. Indese. Bariya. Coach yabivuze. Kwino noze. Mbese mwazanye fata gusa kandi. Rane ngwino ubanze utangire ndahita nkwakumwe. Genda ubanze utangire abandi makitere mu nyuma. Gira tangira. Kuburyo bose bajyamo. Kabe, yohara nawe ushyiremo. Bigenda mbanze mushyire. Neza. N'uyu ufite enye. Hajemo abana gusa. Uyu w'ikimuga. Shyiramo n'amagare. Iki? Shushu be, dore. Zeri sari. Gutya. Umwana witwa Kirima ari mu kibuga. Mani ngwino tujye kwaka coach umukino. Gatoya! Ibyo ukoze ntabwo ari byo. Umwana aguhaye umupira nkaho wakawukurikiye. Abana bamwe ati turagiye. Ndareba umupira nkaho narebye muri telefone. Yo! Kigiyemo. Rubyo wajenye nkakufotora. Reba bagushyire. Dore kariya kari buki. Turabishaka abana. Bwira koci tugenda. Uwo musaza. Senuza Divo ko dushaka kujyamo. Dushyiremo hamagara abo ubona byananiye. Ndetse ndahita ngerekeranya n'ibijezi ntabwo ndakunda. Ukabona se sireta. Sigo nuzi. Genda uduha amajezi ngwino ujye kuduha. Jezi zashize. Singiziriye. Hano batazambaye se bari. Ese twajyamo gutya. Mujyane umupira wanyu n'imikino. Nasi kumba mwatinze mukaba twatinze se indi bintu yacu. Icyambe cyarangiye. Imikinano. Twahinduranye we. Tugere Toresi ko dushaka. Ntabwo ari inyatsi abakobwa. Abahungu nibo nyatsi reba kariya kana. Suka. Ntabwo wari wakabonye. Kariya kana. Nubwo radusega nzamubwira yizi. Rero niko kagiye gutera. Haje umuntu w'abana gusa. Iki? Haje umuntu w'abana gusa. Ego. Nibajya kureka n'ugenda. Inde? Ngo sinzi ahantu ari. Axel. Zangira aho bariri. Zangira hari baro gusa. Neza ndi kugira ubwo nyine. Narangaye. Kata yakwihuse. Gatoya, gatoya, kuramo inkweto. Kuramo inkweto. Kuramo inkweto gira vuba. Uhita wiruka. Ubuze yarimo arikodinga nabi. Tera hano izo nkweto. Ongera ukomeze ubushobozi. Twe ntacyo ni mu byihorere. Twe mwaduhaye agakino. Kagame wamubonye. Nawe wabonye. Yaje ryari? Ntabwo mbizi ariko mubonye ako kanya. 41. Ni narangaye. Ntabwo mubonye kijya amashuri. Umva nyina w'uriya mwana ugishyizemo. Ni David we, ni David ugitaye. Si uko byari seriye. Aka. N'ubundi ni baba Basa mwashaka kujya mu simu nawe. Nese turambara turagenda twambaye ubusa. Hamagara abantu. Genda ahita ngerekeranya ibyo byo kwiyambura ntabwo niyambura. Nanjye dore nambaye kora. Uhe. Nyine shaka. Rafa. Turi babiri. Nomero ebyiri. Papati. Wowe nomero ebyiri ngwino hano. Banguka. Mumpe. Ashaka kutujyamo. Njye nibyo ukina kabiri. Aya naza ariko. Mbese murakina mwenyine? Nta kisi nagezemo. Ari he? Sigata ukinisha imoso. Wowe. Gatoya zaje. Genda umuyeje. Kandi bagakora. Ndetse barabazambaye batari gukina. Mugire vuba we, mugire vuba. Ntabwo wageze vuba. Mushake babireke. Nimwe mucyaraje mu kibuga araza kwa najya kwa. Menya hakina ibyanuze kade. Nari nakariko nagafashe. Wakwisa wamaceka kwikorera kwigiko nguko. Karimo karicengeshwa ra. Kandi Mukanya turi kuvuga ko ugiye kuzamuka none uracyakira mu bana uwo mwana arakujyana. Urumva mama Bonheur rero reka muhe umwanya niwe bundi ibyo turakubwira. Mama Bonheur niwe ukuri. Shatari hute. Sawa. Gatoya kubera kubyibuha ntabwo agishoboye. Rafa. Mbapati. Ngura mwana mutoya. Ngwino hano wowe banguka. Nkakurengereza. Kopachuri kavuyemo disi. Marike rero nahoze nkeka ko ari uri ikenyeye igikwiye. Ashaka kujya mu kibuga. Umwanya nyine ntabwo ndya aho yarimo arakina. Ni kabiri. Kabiri gusa wayibonye. Ntabwo nari nzi. Ndabona yari ariwe bishyushye. Ngo gakuru ni gatoya. Gakuru ari he? Munyereke muja. Se wamumbwiye. We ko muticara aho mbabwira mwebwe ntabwo mwumva. Wowe bundi uhagaze aho ukora. Abantu bagiye gufata imipira ni abantu bane. Bagiye ku murongo hano. Nta bandi. Njye Mary yaje sinjye ntabireka yaba yaje kureba. Wowe niba utagiye mu kibuga fasha ushyiramo imipira. Uwo mukobwa nave mu kibuga kuko warenze umurongo, wowe kamera warenze umurongo. Aho ngaho. Ziratoreza. Ntamugize. Yicaye kugira umwana mwiza kubera uburyo ababyeyi imvugo ariwe. Si barihe we mbega abakobwa. Menye ngiye nabonye ko hakina ibya satarara. Ibaze ukuntu bari kuvuga. Bagiye gukora itsinda nk'ababyeyi ngo abana bakenera kugira aho bajya ngo bagakora muri ya sanduku y'ababyeyi ngo bakaboherereza. Reka tujye gukamerera hirya iriya. Tugende dutambika. Reba abantu bahaye telefone bari. Ariko tutari mu mikino. Ntabwo twongera. Ube seriye. Uri kuyipfuka mani. Neza ntabwo mushaka kujyamo. Jipu nyagisoma. Nyagisa. Hepfo ya kane. Uretse gatatu. Mbanze. Reka nanjye mbanze. Jipu. Tanga nyine raporo. Kandi iyo ni bara. Kurwo uzabanza uruca. Umukinnyi dore uyu mukinnyi wambaye godi mwari ari gukina agiye kuvamo ko Kirima Kirima ariko nje Jipu ni njyewe. Urantangaje wari urimo urwanira kujyamo koko. Banamuvuga. Ava pati. Kago. Uwo simbura. Ereza Kago. Kirasho. Kagogo muri iyo gode yindi n'amasogisi ndajya muri UMR FC. Seka neza nyine. Hasi se kutageze aho ngo ngeze. Yanze kugira icyo dusaba ataduhaye. Ese waje agakoze? Aho twakwakira. Ubu ubwe aradushimiye ku giti cyiwe ko twitabiriye. Aho twakamushimiye twebwe. Unyuzemo munamwenyura ariko. Mpita mbabwirira. Njyewe mararwana. Hano tubatoza disipurine ugeze mu muntu uri gutuka umuntu. Urakoze wamfura. We ku giti cyiwe Bose ni ukuvuga tuzashaka icyo cyishimishije cyane kuba kubashyiraho icyongereza. Twaratekereza igitekerezo Turashaka kuba bajya biga icyongereza, imashini. Ariko ndahageze nsanga mwahanamye. Ni uko batitabira ahubwo ngo baze kwiga. Ni ukuri wamfura. Ubu twabashyizeho We ku giti cye aravuga ati hari uburyo nabayemo. Uburyo nabayemo ndamutse hari ubwo mvunguriye kuba b'iki gihe reka ndebe ko byatanga umusoro ariko njye ndi kubona birimo kuwutanga. Uri kubibona? Hari umusaza wari wasabye ijambo niba ari uyu ngwino rero utubwire ntiyacyo. Iyi mikinisho ntayishaka. Hari habanje uriya reka ntacyo urakurikiza. Icyo twayishaka. Ubu rero rwose ndagira ngo mbabwire yuko murabona yuko mbega mbanje gushimira abakuru b'igihugu bateguye iyi gahunda. Iyi gahunda izi. Mbega baje kunganira tuzadukiniraho ubwo tuzagira ntabwo tuzabona n'abana nabo. Kandi muri rusange abantu babwiye yuko ubu turi muri 2022, muri 2010 nari mu ikipe ya kabiri y'abasaza yakina umupira ku metero 1000 tsinda n'igitego mpandika amateka, ariko nari mu gakipe ka kabiri k'abasaza. Abantu bati umva muvandi Boneri mutereke ibikoresho hasi, hari umuntu uri bubibaye, sibyo? Abantu bati mutegereze wese. Mu basaza havuyemo abakinnyi, mu ikipe ya kabiri, mu ikipe ya mbere y'abatoya havamo abakinnyi. Dukina n'iseminari, twakinaga n'iseminari, ni abasore banganaga n'intebe, cyakora abadutsinda badutsinda ibitego 5 tubatsinda 3. Tunaho kubona abantu mugihindure mugakina n'abagimukina mukaba mudutsinda. None rero azi mwambare mugatereka ibyo bintu, tereka wowe tumaze kumva ko yongeye kugira ikintu ukora. Kurikira abana barabwiye ko kurikira ibi bintu wowe. Abana barabwiye se mwabana mwe ozire manuka arahetse we n'uwo musore ntabwo mwumva shema mumanuka. Ese mwabana mwe abantu babanditse abahe batwanze babanje aha gusa gafata amajwi. Ejo hazaza mama Boneri yavuze ko kandi Mani yazibuzira. Bavuye mu nzira. Agasho nawe burya agasho ubwo uri gufotora iki kuri gufotora hasi gufata amajwi ma we kuri disi nanamushyira Kandi buri wese yavuga ko nta kuntu abantu batarana gutya, buri wese avuga icyo nashatse kuvuga kugira ngo mbanshimire koca yewe nkurikije yatekereje ikintu cy'ubuganizi njye naramwitegereje bari kwishyura yo ku rusengero ahantu mu kabuga gatoya, ugasanga aritanze aragiye akajya abitegereza, ari abana b'uruvangavange, ari abakuru ari abatoya, ukabona afite yegeranye nyuma rero nza kuvuga ko atangiye kugenda ashakisha abana kugira ngo gusa icyo kintu yaragikoze yumva ni cyiza, abana nabo badusaba uburenganzira, dusabye uburenganzira abana babimbwiye mu rugo numva ni byiza, kuko hari n'umwana wari warabisabye naragusabye ubutare. Shabani wa Kigali. Ugirayo byinshi. Cyagiye bari gutora hariya. Gusa icyo nshimiye rero nagira ngo dushimire ni ishyaka n'ubwitange, ishyaka n'ubwitange akaba aciye n'igihe Agasabune ukamesa utwo ufite, ukaba ufite isuku gusa, nta kindi. Ntakubwira ngo ujye kugura ibya mirenge. Muri make ndiyaranja mu tubodaboda tukatwoza gusa, ariko tugasa neza, sibyo? Ubundi ukaba umeze neza, sibyo? Kandi mwebwe mwabaye ikipe muzayishakire n'izina. Ubu ngubu ikipe yanyu mu irushanwa tuzayandika mwaduhaye izina ryayo n'abakinnyi bamuzaduha ilisite. Irushanwa rizajya riba ririmo ilisite waduhaye y'abakinnyi bawe. Abakinnyi ntabwo uzajya ubahindagura ngo waje muri match ya mbere ngo mu ya kabiri ngo wazanye abandi, oya. Abakinnyi uzaduha muri ilisite bazakina irushanwa barirangize, kuko turarishakamo disipurine, nta mirwano, nta gutongana. Abayobozi niba udafite umupira hejuru ujya mu kibuga. Muri game Azajyamo banishyuriramo 100. Bano bafite Abatangiye. Bakaza kubikora nyine. Nzi ko twavaga, reka nkubwire, twazamukaga igishanga n'amaguru, tukazamuka tukazana hano nta n'imyenda dufite, nta n'inkweto, bambara bodaboda ntibacike intege, bumva batamaze gukora ibintu byiza. Reba ukuntu babicaje hano mukaba mwishimye, nabyo ni ibintu byiza. Reba abangaba rero bamaze kumenya umupira, ibyo baba bakora baba babizi. Turimo turashaka kubashakira diviziyo bajyamo rwose. Bareke rero turebe umupira. Uyu mupira tuwukurikire. Noneho mu kanya dukeneye ko dukora komite y'ababyeyi. Abana bambwiye ngo mbasabire uruhushya, ngo baraza baze birire, nibyo bahanzi aho basanzwe bari, aho biyakira ntuhazi niho bari. Bareke turebe baraza Barasenze shara, bagiye kubirya. Yona ntabwo wakamerera ibyo bibaho, ntabwo wegera ukamere neza. Uwe Korode arabizi cyane. Turiye gato none ko bamwemerera bagira ngo bafate abandi bana kirima jya kureba ibikoresho abana bane bari bufate umupira hepfo. Ariko se iyi match koro bari abantu bicaye mu kibuga bavanemo, bari hariya hepfo bari mu kibuga barakabije. Umva nimutuvire mu kibuga kabisa, mutwihanganiye mwegere inyuma. Ibyo baje gukina byose nibubaha umurongo w'ikibuga, abana ntabwo bicara mu kibuga, bose bicara mu kibuga. Oya Korode ntibavemo, uretse gutangiza bavemo. Bari kumwe na koci wa Mugogwe. Bwira koci wa Mugogwe Koro ababwire. Oya ntibave mu kibuga, barakina nyuma y'imaki. Sifura Koro, Koro sifura, Koro. Sawa mode. Boneri yabafasha, ha? Boneri bazamure Boneri. Muragwa igitego muragwa. Nazikuremo. Ego aho. Rwose ni wamucika. Ntabwo wamucika. Ariko ino kipe y'ibyatsi ifite abasore. Muragwa igitego. Vanamo izo nkweto. Inde. Gashema. Zamuka kumupira. Ziramunyereza. Ziriya nkweto zijya mu kibuga. Azikuye he? Zambaye godiyo. Bazimwambariye. Vanamo izo nkweto. Mwihorere arikoca niyumva bimujena arazivana. Aguye kabiri ndeba. None se kuki atazikuramo? Asiya kuki mutahe Boneri izo godi? Boneri yambaye godi? Oya. Kubera iki tutazimuhaye kasi? Boneri se nta godiyo yambaye, sinabonaga ari kuzambara. Oya, godiyo se ziba ziranyerera. Itatu icyenda habyira yambara gashe. Yambara nka 40 uriya. Hari y'umuhondo ajya yambara. Nyine bayimwimye ngabana. Bayimutanze ntabwo bayimwimye. Erega hano dufite godiyo zibura eshatu bataraduha. Eshatu? Twishyuye godiyo umuntu sitoke iramushira. Aravuga ngo arazaziduha enye. Hashize icyumweru atubeshya. Bande bayihinduranye. Irakunda se kandi bayishe. Gerageza urebe niba ibakorera. Bayiciye yindi. Sawa Shema, ushaka igitego. Nuwaje mushyashya uyu munsi arambwira ngo tumushyiremo tumwese. Sawa! Udegenda. Odete arakibonye. Odete yakibonye. Aho! Wamubonye. Yo! Wabonye umwana wanjye ukuntu ari kuzamuka? Yego sha Mode aho! Uriya nibwo akiga mu bakuru uyu munsi. Uriya ugitsinze. Niwe ubwo azamutse. Bazamukanye na Gashema. Bidasa umutuku. None ahise akibona. Ivuyemo niba ari godiyo yari yambaye nimero 10 Atsinze ab'icyatsi. Atsinze ab'icyatsi. Duhe, muragwa igitego! Rega muragwa bashatse! Aramukunda muragwa. Igitego! Igitego agishyizemo se bigaragara. Ndabibonye. Aho sha muragwa. Kibazo we, muragwa umufate cyane aragukubita byinshi, ntureba nabi. Arahuka cyane. Arakwica. Ubu ni bw'iryoshye ubwo banganye. Aho sha. Kabisa. Ubu rero bose turashaka bajye bangana gutya bakina gutya. Turiya duto twose twajyaga biraza. Erega bigendana n'uko umuntu akura. Ntabwo uyu yakina nk'abantu ntibishoboka. Buriya urabona uyu nguyu. Uri manwenye. Sawa sha. Iyo baro. Ntabwo wakamerera. Icya kabiri murago abasige sha. Turebe wowe. Ntabwo biri gukunda man. Biri gukunda. Nuko. Nuko nyine uraza inuza utari kugera. Ko bitagaragara se neza man, hano bigaragara neza. Ko bitagaragara se cabani? Naso nacurika telefone gutya niho biri bugaragara gutya, ntabwo abibona. Yandwi ibiti. Uri muri iyo kipe icyatsi ni kukizi? Ah, wakerewe. Uri bakubaze mu yindi. Urasimbura mu kibuga. Akareka njyewe nta kubera iki? Yewe na bose ni abafana. Nta kibazo. Ese kubera iki Ariko nyine njye buno bambaza Wongerera ingufu. Ukine ku mwanya wawe mu mutuku, wongerera imbaraga. Nose ko ari umwitozo, wagira ngo ni match. Save neza. Va mu izamu, va mu kibuga. Jaberi, wubahiriza umurongo. Karame. Nta kibazo. Yego, urakoze. Muzaze ku wa kane. Baratashye kugira ngo bagere mu rugo. Ikipe iza kudusura twayihaye baro ikiyifuza. Ifite ikibuga. Kapiteni, ngwino nkubwire. Uyu nguyu niwe muyobozi wabo. Ibanyi mu gatoya. Byanakunze yahageze. Ubu rero ku wa kane muzaze mutsinde none. Byinshi mubakubite, mubigishe bano batwa ubushize babatsinze 6, noneho mubakubite muguruke baro muyimenye neza ntikabacike. Ku wa kane muraga ko akabosi we jaune jaune reka haguruye mu burago murago yari yamuciye kabosi murago arakwahagije bonera. Gita mu izamu Fedi. Gukina Mediyani ariko aha yabonye inkweto, sawa, araje kwereka amashusho mwiza mu ubundi niwe wari kuyitera ari hehe? Boneri, ngwino ngwino uyitere cyangwa Shema se bari? Shema. Uriya ntayo ariko umuntu utsinda ni Boneri na Shema, uriya yafashe mayunguru. Erega bose bambaye uburyo bakina. Aho sha uriya uwo nguwo ubona utinya umupira bakawumwaka yaje hano atazi. Siri inkuru yavuyeho. Bamubwira ati ntujyemo, avuga ati we ntucike intege. Ese urabona bitamucanze na? Uriya uwo hirya. Igitego sha ako Mugisha nawe. Duheze ibintu gusa hari n'abakina comedy. Ozire yabaza Ozire. Ozira ari mu kibuga. Ari mu kibuga. Ba bantu bari budukinire comedy baje we Patiri Oh. none. Oyo umukuru warwitabye. Yabananiye kuhagera baturuka kuri Muhororo gusa abana bakina comedy, ariko ubutaha hari igihe muzaza bahariwe abakeneye comedy, hari n'abakora Ya comedy sino nabizi. Nabwo bwa mbere mbyumvise. Muri siporo bose ndabarenze. Iyo baro, bien joué. Ni passe nziza cyane Modeste yagiye. Reka ariko iki ni igitego. Iki ni igitego. Ay, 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 ay. Urabona uwo nguwo ubyibushye ni mushyashya. Ntabwo aramara muri academy yacu amezi 2. Ariko reba ahageze. Yagiye. Kabuti ntabwo wamucika. Tanaza. Contrôle Tanaza. Mutambika akaguru mazi. AKA Diamond Valante Nyandwi mwambare mwishyushye se mani muje kwicara mwana ake mwishyushye mubanza mwishyushye imyenda iraboneka ndetse imyenda manwe ntabwo uri mu kibuga coordinator we muze coordinator wanjye mwishyushye imyenda irahita iboneka mu kibuga bara mushaka mwishyushye ariko hari n'amajezi agomba kuba ari hanze ari amajezi arengaho nayo Arabirarengaho. Si urana bateyambaye se ay'umutuku. Barasimbura. Patrick subira hariya. Wora afata Kasiya najya gukina n'aba bagabo. None se ko bayambaye ngo barasimbura. Bashaka kuvunika. Reka nta n'ubwo bakina barahaka. Nuko bashaka kubyambara. Mwereza abangana nabo. Kuri mubi. Urajya muri abagabo bakuru. Reka bangana nande wowe. Ninde bari bufungane nawe? Olivier na Damu Manchachi bana niyo jeje kwa Chaba, ndo hamagara Adamu uraza abanza yitaba. Singuwa hejuru. Uramuviye ni wande? Arimo gushaka ngo na Olivier. Tabizi se. Damuru we tabanye garakubwira. Kocha ndasimbura nde? Mu kanya uravugana na bakapiteni bagusimbura. Iyo turi kuyobora ni ikipe ugiye gusimbura. Mura! Kapiteni wanyu ninde? Ni Nuza mwana. Inde? Ni Nuza. Oya ni Nuza. Ni Nuza. Modesta niwe kapiteni ariko arimo arakinira n'ubu. Abakuru. Yesha avuye selection mu bakuru. Ese wowe uranigira ikintu. Kapiteni wanyu ninde ma? Eh? Bonetse kapiteni kandi arakina mwana. Bone. Bone. Biri nuri gukoma mwana, biri ata. We bone rero. Atsimbuje umuntu. Oziri mwana. Ureka bari yo. Bone rero. Inzigo match ya Mugogo yaryoshye. Bone. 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 Ase mani. Mani Oziri yashaje mani. Kora indi mani. Uno myenda mani. Nasi waruntu Kamera hasi ubwo ngubwo. Ni ibyatsi.